Higura, higura, higura nawe. Muraho, mu kanya gatoya ntimujye kure, muraza gukurikira ikiganiro Higura kuri iyi channel ya YouTube. Mugore subscribe kitaza kubacika. Ikiganiro Higura muzajya mugikurikira kuwa mbere no kuwa gatatu isaa moya z'umugoroba ndetse no kuwa gatanu saa 12. Ntimugacike. Mbaye ikaze inshuti bakunze ikiganiro Higura, ikiganiro kigaruka ku buvanganzo nyarwanda muri rusange, aho twigira hamwe umuco n'ibijyanye n'umuco bitandukanye muri gakondo yacu muri rusange. Kuri uyu munsi rero turaza kugaruka ku bintu bitandukanye ngiye kwagezaho iki kiganiro. Ndi Amandine. Bakanyange gautuza korera mu nteko nyarwanda y'umuco, nkora mu ishami ry'umuco, abashinzwe umurage ndangamateka n'umurage ndangamuco by'u Rwanda. Araza kutugarukira kuri bimwe biranga ubusizi. Ese ubusizi ni iki, bundi byatangiye gute kugira ngo byitwe ubusizi, byatangijwe n'abande kugira ngo bigarukeho mu Rwanda, kugeza no bikaba bikibukwa kandi bikaba bihabwa agaciro. Ubusizi ni nk'ubuvanganzo mbika amateka n'umuco, ariko bikavuga mu buryo bw'ubusizi nyine, mu buryo bwo kubika amateka y'u Rwanda, umuco w'u Rwanda, ariko mu buryo bw'amagambo, mu buryo bw'ibisigo. Bikaba ari ibintu rero birimo ubwenge buhambaye ku buryo abantu benshi ntabwo babyumva. Abasizi baba bafite umwihariko wabo wo kuvuga, bakoresha amagambo adasanzwe, bakoresha imvugo idasanzwe, ku buryo umuntu adashobora gusobanukirwa uwo ari we wese. Umusizi rero ni umuntu ufite ubuhanga kamere Imana yamuhaye, ndetse ko buranigwa. Kera bwo umubyeyi yabiraga umwana we cyangwa akabiraga umugaragu we, akareba umuntu mubo babana w'umuhanga ushobora kubifata mu mutwe, akamubwira ntibavuga iki, bavuga gutya, ntibabigenza gutya, bigenza gutya. Mu Rwanda igihe bwatangiye ntabwo kizwi neza, ariko igihe kizwi mu mateka ni igihe byatangiye guhabwa agaciro cyane, igihe byatangiye kuba ubuvanganzo mbika amateka, kubika kuvuga ngo aho babika ni nk'isomero, n'icyo bavuga ngo inzu y'ibitabo, ni nk'inzu y'ibitabo by'amateka, ariko mu buryo bibitse mu mitwe y'abantu. Byatangiye rero ku ngoma y'umwami Ruganzu Ndori, yabayeho mu kinyejana cya 15, 1510 kugera muri 1543. Iyo dukurikije ibyo umwanditsi Alex Kagame amushyira muri icyo gihe, igihe rero yategekaga niho ibisigo byabaye, ubusizi byabaye urwego rw'igihugu rugendera ku mahame, rugendera ku mategeko, rufite n'abasizi nabo, niho byatangiye. Umaze kwiyumvira imvano y'ubusizi ndetse n'uko bwakorwaga, reka tugaruke noneho ku bwoko bw'ibisigo adusobanurira. Ibisigo byagiye bihinduka nyine nk'uko ibintu byose bihinduka. Mbere hariho ibisigo byitwa ibinyeto. Ibisigo byitwa ibinyeto ni ibisigo byariho mbere y'uko ubusizi buba urwego rw'igihugu. Byari ibinyeto, byari ibisigo bigufi cyane byo kwivugira, umuntu akumva akavuga nk'uko umuntu ashobora kumva ajwemo n'ibintu akavuga, akagira ibyo avuga nyine mu buryo bw'ubusizi, ariko byabaga ari bigufiya, byabaga nta bwa buryo bigomba gukurikirana, atari ko nta mategeko byari bifite. Kuri Ruganzu Ndori niho umugabekazi we, umugore witwa Nyirarumaga, ari umugabekazi. Nyirarumaga niwe watangije urwo rwego, ashyiraho n'icyo yise inteko y'abasizi, kuvuga ngo ni urwo rwego bose bahuriraho, bakagira noneho n'intebe y'abasizi, ni umuyobozi wabo.
ngo abasizi babaga ari babaga bari abakozi b'ibwami bafite n'ubayobora, bafite n'amategeko bagenderaho. Hari ibisigo byitwa impakanizi, ni ibisigo birebire cyane, ni ibisigo birebire umuntu ashobora kuvuga igihe kirenga n'isaha akivuga. Byo birimo amateka, nibyo bisigo, nibwo bwoko bukomeye, nibwo burimo amateka menshi. Hari bihera kuri Gihanga bikavuga ubwami bwa Gihanga uko bwagenze, ibyabayeho ku ngoma ye byose, bikaza bikagera bigahita cyakoze bita bisimbuka, hari abami bisimbuka bigahita bijya kuri Kirima Ruganzu Bwimba, none bikagenda bivuga kuri Bwimba, bikajya kuri Kirima Rugwe, bikajya kuri Kigeli Mukabanya, bikajya kuri Mibambwe Sekarongo, bikagenda biza noneho aho igisigo cy'impakanizi kirangira kuri uwo mwami uriho icyo gihe. Ahanini bigiye bivuga ku ntambara. Ikindi ni icyitwa ibyanzu, twabyita ko ari nka murumuna w'impakanizi, kuko nabyo bivuga abami, bikaba na birebireho, ariko ni bigufiya, nta nubwo biri ku murongo, nta buhanga buhambaye burimo. Noneho bikagira n'ibika. Hanyuma hakabaho n'ibyitwa ikobyo. Ibikobyo ni bigufi cyane, ni ibisigo bigufiya umusizi n'utari umuhanga ashobora guhimba. Ibyo ni ibisigo ntabwo ari birebire, kandi bigiye umujyi umwe, ntabwo bigiye birimo ibika, ntabwo bigiye birimo ibika. Ariko ibisigo byose bigira ikintu bihuriraho, byose bigira intangiriro cyangwa umwinjizo, bikagira igihimba, bikagira n'icyo bita umusayo. Reka dushimire Kanyange Godios, umukozi mu nteko y'ururimi n'umuco, watuganirije ku bijyanye n'ubusizi mu Rwanda n'ibisigo muri rusange. Kuri uyu munsi rero turaza kugaruka tuvuga kuri cya kibazo cy'uyu munsi dukunda kubazaho uko tugarukaho kwa mbere no kwa gatatu. Kiragira kiti, ese Nyirarumaga muramuzi? Ni muntu ki? Yari muntu ki? Igisigo yasize bwa mbere mu Rwanda ni ikihe? Muraza kudusobanurira n'umuntu yagituye.